ni radiyo ijwi ry'Amerika. radiyo ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu kinyarwanda no mu kirundi. Mutwumvira ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na metero 22. Mu Rwanda turi no kuri FM 104.3 no kuri Facebook na Twitter. Mudukurikira kandi kuri @radio yacu kuri ibyo byombi. Naho eshatu radio yacu voa.com ni site musanga ibiganiro byacu byose. Hano muri studio ya 7 muri kumwe nanjye Jeffrey Mutagoma. No umwanya w'ikiganiro muri Sanga. Murisanga ni ikiganiro cy'ijwi ry'Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye bagasubiza ibibazo by'abakunzi b'ijwi ry'Amerika. Ndi mu ntara ya Muyinga aho bita muri komine Giteranyi aho bitatura. Ndi hano Kampala, Uganda. Ndi mu gisagara cya Bujumbura. Iki masaha kuva saa 10 kugera saa 11 buri munsi kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru. Muri leta ya Colorado, leta zunze ubumwe za Amerika. Mbanje kuramutsa batumire mwadutumiriye. Nawe turagutumiye. Kurikira ijwi ry'Amerika aho uri hose, haba kuri radio, kuri telefone no kuri mudasobwa. Nawe turagutumiye. Ntuziheze, urararitswe buri munsi saa 10. Buri munsi saa 10 ni ikiganiro muri Sanga. Icy'uyu munsi kibaye mu Rwanda hageze ku munsi wa gatanu. Igihugu gitangiye icyunamo ku nshuro ya 28, icyunamo cyo kunamira abazize jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, ni ukuvuga mu myaka 28 ishize. Mu 1948 inteko rusange y'umuryango w'abibumbye yarateranye ishyira umukono ku masezerano yo gusobanura, gukumira no guhana icyaha cya jenoside. Niyo masezerano ya mbere yo kurengera uburenganzira bwa muntu ku rwego mpuzamahanga. Umuryango w'abibumbye warushyizeho umukono ugamije kwisunga amategeko mpuzamahanga ngo akumire icyaha cya jenoside ku isi. Byari mu rwego rwo kwirinda ko amahano yabaye mu ntambara ya kabiri y'isi yakongera gusubira aho ariho hose ku isi. Ayo masezerano asobanura icyaha cya jenoside icyo ari cyo, uburyo gikorwa n'ibihe bitandukanye gikorwa, haba mu mahoro cyangwa mu ntambara. Yari akubiyemo ingingo, reka mvuge ko akubiyemo kuko n'ubarahari, akubiyemo ingingo zigamije kubuza gukora jenoside, gukumira jenoside, guhana abakoze jenoside, gushyiraho amategeko yunganira aya masezerano ku bayashyizeho umukono, guhererekanya abakekaho icyo cyaha hagati y'ibihugu byashyizeho umukono, kuburanisha abakekwaho icyo cyaha, gushyiraho ibihano bifatika ku bahamwe n'icyaha cya jenoside n'ibindi bitandukanye. Gusa kuva aya masezerano yashyirwaho umukono, icyuko hatakongera kubaho jenoside aho ariho hose ku isi cyo nticyagezweho, kuko nyuma yayo hagiye haba izindi jenoside, harimo n'iyakorewe Abatutsi mu Rwanda, ubu yibukwa ku nshuro ya 28. Ariko nubwo bimeze bityo, ntawavuga ko aya masezerano mpuzamahanga yananiwe burundu, kuko hari ibikorwa muri iki gihe bijyanye no gukumira cyangwa gukurikirana abakoze icyo cyaha bishingira kuri yo, dore ko ari nayo nyandiko ya mbere umuntu yavuga ku rwego rw'amategeko yagerageje gusobanura, kubuza ndetse no guteganya ibihano ku bakora icyo cyaha hakurikijwe amategeko mpuzamahanga. Kuba amategeko mpuzamahanga yaragize uruhare mu gukumira jenoside cyangwa bitarakunze uko byakagombye, kuba yubahirizwa uko bikwiriye cyangwa tubahirizwa uko bikwiriye, kuba habonekamo icyuho ku buryo gukumira iki cyago bigorana, ni ingingo zigibwaho impaka n'abahanga mu by'amategeko ku buryo burambuye. Niyo mpamvu mu kiganiro muri Sanga cy'uyu munsi twabatumiriye umuhanga mu by'amategeko ngo dufashe gusobanukirwa iyi ngingo. Dr. Etienne Ruvebana ni impuguke mu by'amategeko mpuzamahanga, by'umwihariko agenga uburenganzira bwa muntu,
amategeko mpuzamahanga mpanabyaha n'arebana no gukumira jenoside. Nyuma yo kubona impamyabumenyi y'ikirenga mu by'amategeko yakuye mu gihugu cy'Ubuholandi, yakuriye ishami ryigisha amategeko muri Kaminuza y'u Rwanda, ari naho yigisha kugeza ubu, akora imirimo itandukanye yo guhuza iyo kaminuza n'izindi zo mu mahanga, cyane cyane ku mugabane w'Uburayi. Etienne Ruvebana yahawe igihembo cyo guharanira uburenganzira bwa muntu cyitiriwe Max van der Stoel, umunyapolitike akaba n'umudepite ukomoka mu ishyaka ry'abakozi mu Buholandi, wamenyekanye cyane kubera guhirimbanira uburenganzira bwa ba nyamuke. Icyo gihembo Etienne Ruvebana yagihawe nyuma yo gusohora igitabo yise Prevention of Genocide under International Law, umuntu agenekereje mu kinyarwanda byakwitwa gukumira jenoside hakurikiwe cyangwa hagendewe ku mategeko mpuzamahanga. Etienne Ruvebana turi kumwe uyu munsi mu kiganiro muri Isanga ku murongo wa telefoni. Ngize nti mwiriwe Dr. Ruvebana. Muraho neza Geoffrey Mutagoma. Reka rero ngushimire cyane kwitabira ubutumire bw'Ijwi rya Amerika, by'umwihariko ikiganiro muri Isanga, no kwemera gusangiza abakunzi bacu ubumenyi mufite kuri iyi nsanganyamatsiko. Biri n'amahire wabyanditseho igitabo, wanaherewe igihembo nk'uko maze kubivuga hariya haruguru. Reka aribyo duhere naho ngaho, utubwira icyaguteye guhitamo kwandika kiriya gitabo no guhitamo by'umwihariko iyo ngingo. Murakoze cyane Geoffrey. Ngira ngo reka mpere kugushimira yuko wakoze introduction nziza uvuga bijyanye n'aya mategeko mpuzamahanga, uvuga n'aho isi yavuye n'aho yageze ku bijyanye no gukumira icyaha cya jenoside. Rero wenda ngiye ku kibazo wari mbajije ntaciye ku ruhande, icyanteye kwandika ku bijyanye no gukumira icyaha cya jenoside mu mategeko mpuzamahanga, nifuzaga kumenya byimbitse nyuma yo kwiga amategeko ku rwego rw'ibanze, ndavuga muri Kaminuza nkuru y'u Rwanda, nyuma nkakomeza muri maîtrise mu gihugu cy'Ubuholandi. Numvise ntanyuzwe n'uburyo cyangwa se ntarasobanukirwa ku bijyanye no gukumira icyaha cya jenoside. Impamvu ya mbere ni uko igihe cyose numvaga abantu bavuga kuri jenoside, bavugaga cyane cyangwa se bibandaga cyane ku guhana jenoside. Noneho nkibaza se guhana no gukumira jenoside bihurira he cyangwa bipfana iki, cyangwa se bitandukanira hehe? Uti kuki bavuga guhana ntibavugiye gukumira? Kuki havugwa guhana kandi guhana biza nyuma y'uko icyaha cya jenoside gikorwa? Sinumve hari ukwibanda cyane ku gukumira, kandi mu by'ukuri nzi neza ko ayo masezerano yo gukumira yavugaga gukumira no guhana, ntabwo yavugaga guhana gusa, ahubwo yavugaga byombi. Noneho bituma ngira amatsiko yo kugira ngo mbikoreho ubushakashatsi bwimbitse, ncukumbure ndebe amateka y'aho isi yavuye ku bijyanye n'iki cyaha cya jenoside, n'aho yageze cyane cyane, ariko nanashingiye cyangwa se nanareba ku cyaha cya jenoside cyagiye gikorwa mu myaka yashize, harimo n'icyakozwe icyaha cya jenoside yakorewe abatutsi cyakozwe mu Rwanda, ndetse n'ikindi cyakorewe cya jenoside cyakorewe abamizirima cyangwa se abayisilamu mu gihugu mu cyahoze ari Yugoslavia, hariya hitwa Srebrenica cyane cyane. Noneho nkifuza kumenya ni iki gikubiye mu masezerano mpuzamahanga. Ese ninde ufite inshingano yo gukumira? Icyo ni icya mbere. Ese uba ufite iyo nshingano yo gukumira ni icyo agomba gukora, kandi se agikora ryari? Ikindi akagikora hehe? Icyo ni cyo kibazo nyamukuru nibajije, ari nacyo gishingiyeho ubushakashatsi bwose. Ni ukuvuga ngo ninde ufite inshingano yo gukumira icyaha cya jenoside,
ese abikora ryari, ese abikora ate, ese abikorera he, ariko hakanibandwa no kumenya ese gukumira ubwabyo byo ni iki, gisobanuye iki mu mategeko mpuzamahanga. Ni ukuvuga ngo icyo rero nicyo cyatumye nshaka kubikoraho ubushakashatsi, ariko nanibuka bimwe mu bintu byagiye bibaho, ngira ngo Geoffrey niba wibuka neza, twigeze no kubona ikiganiro kera ukiri kuri BBC mu mvo n'imvano, twigeze bivuga cyane cyane mwibanda ku kijyanye na incident yabayeho mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi. Niba wabyibuka neza, ngira ngo binahura n'uyu munsi wo ku 11 z'ukwezi kwa kane, kuko muri 1994 nibwo ingabo z'Ababiligi zari mu Rwanda zavuye aho zari zirinze, kuko icyemezo cy'Ububiligi cyari cyamaze gufatwa ku itariki ya 9 gisaba ingabo z'Ububiligi gutaha zikava mu Rwanda. Icyo gihe nibwo mwibuka yuko nk'abantu bari barindiwe muri Eto Kicukiro, ngira ngo hari harahungiye abantu bagera mu 2,000 niba batarenga, kandi muri icyo gihe bari bahahungiye kuva ku itariki ya 8 ngira ngo z'ukwa kane, bari barinzwe n'ingabo z'Ababiligi zari zihari. Interahamwe ntabwo zari zakabashe kuhinjira, zahinjiye ari uko ingabo z'Ababiligi zivuye mu Rwanda zigataha. Hari n'abandi bari kuri centre de pere salesien, nabo bari barinzwe n'abasirikare b'Ababiligi. Hari n'abandi bari Ndera. Abo bose nyuma y'uko ingabo z'Ababiligi zitashye zivuye mu Rwanda, byabaye ngombwa kubera ko interahamwe zari zitegereje ko zigenda zisitema, zinjiye aho hose zifata abatutsi n'abandi batari abatutsi, nk'uwari minisitiri w'ububanyi n'amahanga, ugeze kuba minisitiri w'ububanyi n'amahanga mu Rwanda witwa Ngurunziza, nawe yarahungiye muri Eto Kicukiro, nubwo atari umututsi ariko nawe yari mu bahigwaga kubera ibitekerezo bye. Ibyo rero byose byatumye nkomeza kwibaza, ndetse buriya nk'abasirikari cyangwa se igihugu cy'Ububiligi muri ziriya kondisiyo, cyangwa se muri icyo gihe icyaha cya jenoside cyarimo gukorwa, ese byari bikwiriye yuko zivana ingabo zabwo mu Rwanda? Ibyo byose rero bigatuma nongera nkibaza n'ibyabereye Srebrenica. Srebrenica ni hariya mu cyahoze ari Yugoslavia muri Bosnia Herzegovina, naho hari harinzwe n'ingabo z'Abahorandi, icyo bitaga Dutch Battalion, yari iyobowe n'umukoloneli witwa Karemans. Ariko naho igihe cyarageze, bariya baserbe baza gutwara abantu bari barahungiye aho ngaho muri ako gace kari karinzwe n'ingabo za UNIPROFOR zarimo nyine iyo Dutch Battalion. Biba ngombwa yuko babatwara abasirikari b'Abahorandi, ntibagire icyo babikoraho. So bituma rero nkomeza nibaza ese buriya koko ninde ufite inshingano yo gukumira icyaha cya jenoside, kandi abikora ryari, kandi abikorera hehe? Urakoze cyane. Mu buryo bwumvikana rero ni ukuvuga yuko mu by'ukuri ibintu byaravuzwe, inyandiko yashyizweho umukono, ibihugu birayemeza, ariko igihe kigeze cyo kubishyira mu bikorwa hagaragara icyuho. Reka mu kanya gatoya uraza kudusangiza uko waje gushakira umuti ibyo bibazo, cyangwa se niba warawubonye, niba ibyo bibazo wibaza warashoboye kubona ibisubizo byabyo. Ariko ndagira ngo nse nugaruka nanone ku kindi kintu gikorwa n'iyi nyandiko cyo gusobanura jenoside icyo ari cyo. Utekereza ko nko mu bushakashatsi, nk'uko wibajije icyo kibazo, mu misobanurire y'icyo jenoside ari cyo naho hashobora kubonekamo icyuho, ku buryo abakora ubushakashatsi mu mategeko bashobora kuzibaza ibibazo nk'ibyo wibajije hageze ku gushyira mu bikorwa icyo gukumira?
urakoze cyane. Muri ariya masezerano akumira anahana icyaha cya jenoside, ingingo ya mbere ivuga yuko ibihugu byose byiyemeje gukumira no guhana icyaha cya jenoside, cyaba gikozwe mu gihe cy'amahoro cyangwa se mu gihe cy'intambara. Mu ngingo ya kabiri bakavuga yuko icyaha cya jenoside kigizwe n'ibikorwa bikurikira, ndaza kubivuga. Iyo bikozwe hagamijwe kurimbura igice cy'abantu hashingiwe ku bwenegihugu, cyangwa se hashingiwe ku bwoko, cyangwa se hashingiwe ku ibara ry'uruhu, cyangwa se hashingiwe ku idini ry'umuntu. Hanyuma ibyo bigakorwa iyo bikozwe hagamijwe kurimbura icyo gice cyose cy'abantu, cyangwa se iyo bikozwe hagamijwe kurimbura igice kimwe cyo muri abo bantu. Ni ukuvuga ngo ntabwo ari ngombwa yuko uvuga ngo jenoside yabaho ari uko wagamije kwica abayisilamu bose. Ushobora kugira umugambi wo kwica igice kimwe cy'abayisilamu atari ngombwa bose, kuko nka jenoside yakorewe muri Bosnia, ntabwo haragambiriwe kwicwa abayisilamu bose, ahubwo barebaga abayisilamu b'abagabo n'abahungu. Ntabwo bivuze rero ko jenoside ibaho gusa ari uko igice cyose umuntu yagize umugambi wo kukirimbura. Ibyo bice rero, ibi bikorwa rero bigomba kuba byakozwe kugira ngo jenoside ibeho, ni uko hashobora kubaho kwica abagize icyo gice cy'abantu. Ni ukuvuga ngo abagize ubwenegihugu runaka, cyangwa se abagize ubwoko runaka, cyangwa ibara ry'uruhu, cyangwa idini runaka, cyangwa se kubangiriza bikabije, byaba mu mutwe cyangwa se ku mubiri, cyangwa se gushyiraho uburyo ibyo bita uburyo buri karikire cyangwa karikirete, bugamije kubarimbura buhoro buhoro. Ni ukuvuga ngo kuba ushobora nko gushyira abantu mu gace runaka ugakumira inzira zose izo ari zo zose zatuma babona nk'ibyo kurya, ntihagire ikintu kibagemurirwa. Hakaba n'ibijyanye no kuba hashyirwaho ingamba zituma igice runaka gishobora kutabyara cyangwa se kitemererwa kubyara. Ni ukuvuga ngo nk'ubwoko runaka bakavuga bati tubashyireho ingamba runaka zo gufunga imbyaro, mu bwoko runaka ntibazongera, guhera ubu ngubu ntabwo bazongera kubyara, kandi ukabishyira mu bikorwa. Ni ukuvuga hari n'ikindi gice cya nyuma. Komeza igice cya nyuma. Icya nyuma ni uko hashobora kubaho gutaransifera cyangwa se kwimura abana bo mu bwoko runaka cyangwa se ubwenegihugu runaka, bakabwambura aho gurupe babarizwamo, bakabujyana ahandi. Aha ngaha rero tukiri kuri iyi definisiyo cyangwa se kuri ubusobanuro bw'iki cyaha cya jenoside, nubwo hashobora kuba yenda hari ibyo abashakashatsi bashobora gukenera kuzacukumbura byimbitse, ariko kugeza ubu ngubu ntabwo ikibazo dufite gituma habaho jenoside ari uko ubusobanuro bwa jenoside budasobanutse. Ni ukuvuga ngo niba hari n'ibidasobanutse, ibisobanutse ari byo byinshi, ku buryo byakabaye bikumirwa mu buryo bufatika. Ntabwo ikibazo rero mu by'ukuri ari uko jenoside idasobanutse mu buryo burambuye cyangwa se mu buryo bufatika. Ikibazo ni uko ababishyira mu bikorwa batabikora uko bikwiriye. Tukiri aho ngaho, ariko icyo wenda turanakigarukaho, ariko iyo ubusobanuro bufatitse neza bikamenyekana ko icyo kintu ari jenoside, habaho guhana. Noneho urabizi ko igihano gifite amugi abiri,
ubwo hariho kubuza abatekerezaga gukora icyo cyaha, hariho no guha ubutabera abakorewe icyaha. Iyo kidasobanutse neza, ni ukuvuga ko elema yo guhana cyangwa se igihano gikwiriye icyo cyaha kiba kitagishoboye kubaho, bwana Ruvebana. ngo nibyo ariko iyo urebye nk'imanza zagiye ziba nk'urubanza rwa kayesu wari burugumesitiri wa komine Taba, hari ibintu byinshi urukiko rwafashije mu gusobanura, kuko mu by'ukuri nk'uko ubivuga iriya konvansiyo yashyizeho lisite y'ibikorwa bigize kiriya cyaha, ariko ntiyasobanura byimbitse icyo bisobanuye. Ni ukuvuga ngo hagiye habaho ubushakashatsi bugenda busobanura byimbitse ibijyanye n'icyo cyaha, ariko noneho ruriya rukiko rwashyiriweho u Rwanda rwagiye rubisobanura birushijeho, ku buryo bwabaye nk'ubwa mbere bavuga yuko nka mbere ntawatekerezaga yuko nko gufata ku ngufu bishobora kuba nacyo ubwacyo igikorwa cya jenoside, ariko mu rukiko rwashyiriweho u Rwanda, ruriya rukiko mpuzamahanga mpanabyaha, mu rubanza rwa kayesu nibwo bwari nanibutse yuko arirwo rubanza rwa mbere rwavuzweho n'urukiko mpuzamahanga ku bijyanye na jenoside, rukanemeza efektivema kuri ibyo bijyanye n'ibikorwa byangiriza igitsina, bikavuga yuko nabyo ubwabyo bishobora kuba igikorwa kigamije kurimbura. Urukiko rero rwagiye rubisobanura, rwatanze ubusobanuro burenze ibiriho, ariko ahangaha icyo nashaka kugarukaho ni uko mu gihe turimo kuvuga ibi byaha nyirizina, aha turashaka kuvuga ibijyanye na responsabilité individuelle cyangwa se uburyozwacyaha bw'umuntu ku giti cye. Ku bijyanye rero n'ubushakashatsi nakoze, hari plutôt kureba ibijyanye no gukumira icyaha cya jenoside n'ufite inshingano yo kubikora. Reka bariho tunagaruka kuko ino ngingo iragutse cyane kandi amasaha arimo aragenda. Reka tugaruke n'ubundi kuri bya bindi wagira guti ninde, ni ryari, ni hehe, gukumira byo ni iki. Nuko rero ukoze ubushakashatsi, wanditse igitabo, wasanze ari nde ufite inshingano zo gukumira icyaha cya jenoside? Aha, icya mbere ni uko urebye n'ibyanditse muri iyi konvansiyo cyangwa se aya masezerano mpuzamahanga, ari naho yenda hari ushobora kwibaza ngo ikibazo kiroroshye no gusubiza. Iyo usomye aya masezerano mpuzamahanga uhita wumva yuko ni ibihugu, kuko iyi ngingo ya mbere iravuga nyine ngo ibihugu bishyize umukono kuri aya masezerano byemeje yuko jenoside ari icyaha mpuzamahanga, cyaba gikozwe mu ntambara cyangwa se mu gihe cy'amahoro, kikaba ari icyaha mu mategeko mpuzamahanga, kandi bikaba byiyemeje kugikumira no kugihana. Ni ukuvuga ngo igisubizo cya mbere ni uko abafite inshingano yo gukumira jenoside ni ibihugu. ubwo niko wabisubiza bwa mbere. Ariko ikibazo se ibihugu ni mu buhe buryo, ni ibihe bihugu bifite inshingano yo gukumira jenoside? Ahangaha rero nabigabanijemo ibice bibiri. Hari ibyo nise ibihugu ku butaka bwabyo, ni ukuvuga ngo territorial states. Buri gihugu cyose gifite inshingano yo gukumira icyaha cya jenoside ku butaka bwacyo. Hanyuma hakaza indi kategori y'ibindi bihugu cyangwa se ibihugu bishobora gukumira jenoside ku butaka bundi butari ubwabyo,
ni ukuvuga ngo igihugu cy'u rwanda cyangwa se cya amerika cyangwa se cy'ubwongereza, ese inshingano yabyo igarukira mu gukumira jenoside uko imipaka yabyo igarukira? Igisubizo ni oya. noneho hakaza rero undi muntu wa gatatu cyangwa se indi antite ya gatatu. Ese ko ibihugu byoparetingira cyangwa se bikorera mu muryango mpuzamahanga ariwo muryango wa Nations Unies, ese Nations Unies iyo yaba ifite inshingano yo gukumira icyaha cya jenoside, ahangaha iyo usomye konvansiyo gusa wakumva yuko igisubizo ari oya, kuko konvansiyo cyangwa se ari amasezerano mpuzamahanga avuga ibihugu byashyize umukono kuri iriya masezerano nyine, kandi Nations Unies cyangwa se umuryango w'abibumbye ntabwo ari igihugu, nta n'ubwo washyize umukono kuri ayo masezerano mpuzamahanga. noneho ukibaza ufite Nations Unies yo ifite inshingano yo gukumira jenoside biturutse ku ki? Aho haba ariho havuye icyuho cy'uko ziriya ngabo za ONU zigendeye aho rukomeye mu Rwanda muri 1994. Ntabwo nibaza ko ariho honyine, ariko yenda naho bishobora kugira n'isano. D'abord reka manze mvuge yuko Nations Unies cyangwa se umuryango w'abibumbye nubwo bitanditse kuriya mu masezerano mpuzamahanga muri iriya konvansiyo y'uko ifite inshingano yo gukumira jenoside, ariko iyo ufashe amasezerano ashyiraho uriya muryango w'abibumbye ugafata konvansiyo ya jenoside ivuga yuko mu gihe hariho jenoside ibihugu bishobora kwifashisha umuryango w'abibumbye mu kugira ngo ufate ibyemezo byo kuyikumira. Ni ukuvuga rero habayeho ikintu cy'ikiraro cyaremwe mu gihe cyo gushyiraho ari amasezerano yo gukumira jenoside. Mbanze mwibutse yuko amasezerano ashyiraho umuryango w'abibumbye yabayeho muri 1945, hari mbere y'uko amasezerano ashyiraho akumira jenoside abaho, kuko yabayeho muri 1948. Ikindi ni uko mu kwishyiraho ari amasezerano akumira jenoside umuryango w'abibumbye wabishyizemo imbaraga zikomeye, kuko d'abord wabanje gushyiraho resolution yemeza yuko jenoside ari icyaha mpuzamahanga, ubundi binashyiraho na komite yo gutegura ayo masezerano mpuzamahanga yemerejwe i Paris, ariko umuryango w'abibumbye wabigizemo uruhare rukomeye. Rero ntabwo bishobora kujya muri tekinikaliite zose zivuga nyine ngo amasezerano ngo kugira ngo Nations Unies ibe yakumvikana nk'aho iri parti kuri iyi konvansiyo byanyura muri buryo cyangwa ubundi, ariko uko muri conclusion zanjye ni uko hakurikijwe amategeko mpuzamahanga rusange, icyo bita general international law, biva kuko hakurikizwa n'icyo bita umuco mpuzamahanga. Umuryango w'abibumbye nawo ufite inshingano yo gukumira jenoside. Ntabwo rero yaba ariyo mpamvu nyirizina yatuma wivana cyangwa se wemera yuko ingabo z'Ababiligi zari mu Rwanda zihava jenoside igasigara irimo gukorwa nk'uko byagenze, ahubwo bituruka mu zindi insuffisance cyangwa se mu zindi mbogamizi zijyanye n'imikorere ya Nations Unies, bitari uko cyangwa se birenze kuba ari uko byava kuri kuko kuba Nations Unies idafite inshingano yo gukumira jenoside. Ntabwo rero navuga yuko byatumye ari cyo cyatumye Nations Unies yemera cyangwa se Ababiligi kuko amfite ni nacyo mu byo nagiye mvuga, ni uko igihugu iyo kiri mu butumwa
ahantu nubwo cyaba kiri muri umbrella cyangwa se mu mutaka w'umuryango w'abibumbye ntabwo bikivanaho inshingano zo gukumira jenoside. ni ukuvuga ngo aho igihugu cyaba kiri hose kigumana ya nshingano yo gukumira jenoside. Ababiligi rero mu by'ukuri hariya ho ni example se cyangwa se ni urugero nari ngiye kuvuga ngo rwiza ariko ntabwo ari rwiza ni rubi. Ni urugero rufatika rugaragaza aho igihugu cyari gifite inshingano yo gukumira jenoside ariko kitabikoze kandi mu gihe gikomeye, nubwo hari mu gihe nyine gisa naho ari icya nyuma jenoside irimo kurangiza. ni ukuvuga ngo muri make aho ngaho abantu bagombaga gutekereza bakavuga bati mbere y'uko tureba y'uko onu idafite uburenganzira nk'igihugu, ariko cyane cyane ko amategeko nyine nk'uko ayo masezerano abiteganya ari ibihugu bigomba kuyikumira, bagombaga kubanza kureba ikibazo kiriho kuruta kureba ibyo amategeko abemerera n'ibyo atabemerera. Hariya amategeko ni nacyo afite, urebye igitabo cyanjye impamvu nyamukuru cyari kigamije kwari ukwerekana icyo ibihugu bifite inshingano bifite, kuko hari ibihugu byinshi byumvaga yuko hari muri disikisiyo zimwe na zimwe cyangwa mu mpaka zagiye zibaho mu nyandiko zitandukanye, abantu bumva yuko bidasobanutse gukumira jenoside, nta ese umuntu ayikumira ryari, ari nacyo nahereyeho. par exemple mvuga nti ubundi nanahereye, ngira ngo wenda icyo nakabaye nagihereyeho, nanahereye no kubanza kumvikanisha icyo iryo jambo gukumira bisobanura. Ese gukumira bivuze iki? Gukumira ni ukubuza ikintu kuba, ni ukuvuga ngo ntabwo ukumira nyuma, en principe ntabwo ukumira nyuma y'iki kintu kiba, ahubwo ukumira mbere y'uko ikintu kiba. niyo mpamvu nabanje kwifashisha n'izindi disipurine cyangwa se ubundi bushakashatsi bwo mu bindi byigwa, nko mu bijyanye na public health. Ntabwo nzi ko public health, ntabwo nibuka neza uko bayivuga mu kinyarwanda, ariko ni mu bijyanye n'ubuzima rusange, aho batandukanya bavuga iryo jambo ryo gukumira bakanarishyira no mu bice bitatu. Igice cya mbere kikitwa ikumira ry'ibanze, igice cya kabiri kikitwa ikumira ryisumbuye, igice cya gatatu kikitwa ikumira ryisumbuye kurushaho. ni ukuvuga ngo irya mbere, ni ukuvuga ngo igice cya mbere ikumira ry'ibanze ni hahandi umuntu ashyiraho uburyo butuma hakabaho, ufashe nk'urugero nyine rwo mu buzima rusange ariko bujyanye na health cyangwa se tukiri aho ngaho hari akabazo numva mfite, kugira ngo umuntu akumira ikintu yamaze kwemeza ko ari cyo cyangwa se azi uko kiza. Tuvuge nko ku gihe bitwara kugira ngo hemezwe ko ubwicanyi runaka ari jenoside, icyo cyo ubwacyo ntubona ko ari inzitizi ikomeye y'ikumirwa rya jenoside? Kuko abantu bashobora kugira ngo bazajye kwemeza ngo iki kintu ni jenoside gikwiriye gukumirwa, ni ibintu bitamara igihe gitoya. Ahubwo ubaje ikibazo cyiza cyane, kandi jisema cyari kigamijwe gusubizwa no muri ubu bushakashatsi. ni ukuvuga ngo ese ukumira ariko umaze kumenya yuko jenoside iri gukorwa, igisubizo ni oya. Kubera yuko mu gihe nabwo urabikora ariko si bwo utangira kubikora. ni ukuvuga ngo ari naho navugiraga ko nabanje kurebera n'izo disipurine zindi, aho bidasaba yuko mu ijambo prevention cyangwa se gukumira, ntabwo bisaba ko haba habanje kubaho kudashidikanywaho. ni ukuvuga ngo ntabwo ugomba kuba wamaze kumenya bidashidikanywaho yuko igikorwa byanze bikunze kiri bubeho.
kuko iyo umaze kumenya ko kiriho bidashidikanywaho icyo gihe biba byamaze gukererwa. ni ukuvuga rero yuko mu gukumira jenoside hagomba kubaho ibikorwa by'ibanze, ibikorwa bikorwa mbere mu gihe cy'amahoro, hakabaho ibikorwa mu gihe hatangiye kugaragara za sinye cyangwa se ibimenyetso y'uko jenoside ishobora gukorwa, ariko nanone utaragira jenoside cyangwa se utaramenya neza 100% ko iyo jenoside irimo kuba cyangwa izaba. noneho gukumira bigakomeza. rero niba urebye muri titire y'icyo gitabo, hari ni prevention ya jenoside mu mategeko mpuzamahanga, noneho ariko through cyangwa se binyuze mu gukumira mu rwego rw'ibanze, mu rwego rwisumbuyeho, no mu rwego rurushijeho kwisumburaho. ni ukuvuga rero prevention ni uburyo buhoraho, ntabwo ukumira ari uko jenoside yamaze gutangira cyangwa se yatangiye. ni ukuvuga ngo gukumira jenoside ntabwo iyo tubireba akenshi ari naryo kosa yenda ririho mu buryo bugari, ni uko abantu bareba gukumira jenoside bakabirebera muri cya gihe jenoside irimo gukorwa mu Rwanda, muri cya gihe mu kwa kane no mu kwa gatanu. ntimwibuke yuko jenoside yo mu Rwanda yabanjirijwe n'ibindi bikorwa bitandukanye byagaragazaga yuko hashobora kubaho jenoside. uribuka ko hari ubwicanyi bwagiye bubaho kandi bwibasiye n'ubundi bwoko bumwe. hari ubwicanyi bwo mu Bugesera, bwa Kibirira, bwa Bigogwe n'ahandi. ibi byose byari ibimenyetso bigaragaza ko jenoside ishobora kubaho, ariko nta rwego rugomba kubanza kwemeza ngo ruvuge ngo jenoside irimo kubaho kugira ngo igihugu ngo ari byo bituma habaho imbarutso yo gukumira jenoside. urakoze cyane. radiyo ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kinyarwanda no mu Kirundi. reka noneho tujye ku mirongo ya telefoni twakire abanywanyi b'ijwi ry'Amerika bashaka kugira icyo babaza. ku murongo dufite abantu babiri, hariho Elias Ndikumwe nawe, hariho na Safari Vedaste. turahera kuri Elias Ndikumwe nawe, ikaze mu kiganiro muri Sanga ku ijwi ry'Amerika. Elias Ndikumwe nayo turakumva. yego ndabumva cyane. ndamukiriza uwo mutumire. arakumva. ndakumva. uraho Elias? muraho mutama. yego muraho. yego ikibazo kimwe cyangwa tubiri. mbe jenoside kubwire ngo hemegwe ko jenoside yabaye, haba hishwe abantu bangana iki kugira ngo jenoside yemegwe yuko abo bantu bakorewe jenoside, haba hishwe abantu bangana iki? kabiri, none ko muvuze ngo Nations Unies yaremeje amasezerano yo gukumira jenoside cyangwa kurwanya jenoside, zikaguma zibandanya ziba, ubwo ayo masezerano bateye gukwiye ko hari icyo amaze. reka na Safari Vedaste abaze, hanyuma mwarimu abasubirize kimwe. Halo? Safari, ikaze mu kiganiro muri Sanga. murakoze cyane. ndifuza ko mufasha mukambariza umutumirwa. arakumva. halo? nge ikibazo mfite ni ikijyanye n'uko jenoside ari icyaha kiba cyarakorewe inyokomuntu kandi kigahanwa n'amategeko mpuzamahanga ku isi yose. kubera iki ibihugu byinshi kugeza uyu munsi bigicumbikiye abakoze jenoside bidashaka no kubahana, hakaba haragiye havuka n'inkubiri y'abapfobya jenoside kandi abo bapfobya jenoside ibyo bikorwa byabo bakabikorera ku butaka bw'ibyo bihugu, ukabona ko nta n'ubushake bafite mu guhana abo bantu. ntabwo byaba bitiza umuyindi gukomeza gukwiza urwango ndetse no kuba byatuma hari ahandi basha kuba, kubera ko babona ko umuryango mpuzamahanga udashyiramo imbaraga zihagije mu guhana ababa baragize uruhare mu gukora jenoside. murakoze. urakoze cyane Safari. urabumvise rero. Elias ati hagomba gupfa bangahe ngo hemezwe ko ari jenoside? ati ariya masezerano hari icyo amaze.
Safari ati kuki ibihugu bicumbikira abakoze jenoside, kuki hari abapfobya jenoside? Wabyumvise ibibazo, reka tugerageze kubisubiza mu magambo arashe kuko amasaha arimo aratujyana. urakoze cyane, reka tubase ku ntego. Ku kibazo cya Elias, hagomba gupfa abantu bangahe kugira ngo byitwe jenoside? Nta mubare bigeze ushyirwaho muri konvansiyo. Gusa nubwo hari inkiko zimwe na zimwe zagiye zivuga yuko hari urukiko rwavuze ngo nubwo yaba umuntu umwe mu gihe cyose byakozwe hagamijwe kurimbura ubwo bwoko ko byakwitwa jenoside, ariko na tandanse cyangwa se ikigaragara mu nyandiko z'abantu bahanga batandukanye, icyari kigamijwe mu gushyiraho aya masezerano ya jenoside kwari ugukumira icyaha gikorerwa imbaga. Mu bigaragara rero ni uko iyo elema y'abantu benshi irimo, ariko nta mubare uriho kugeza ubu ngubu, kuko nko muri cyane cyane ko binagoye no kuwubona by the way, kuko naho jenoside zagiye ziba n'ubundi biba ari estimation, ntabwo bari umubare ntakuka. Srebrenica bavuga 8,000, mu Rwanda havugwa 800,000 cyangwa se miliyoni cyangwa inarenga. Armeni bakavuga 1 miliyoni n'igice, Holocaust bakavuga 6,000,000. ariko byose muri elema ahangaha ikirimo gikomeye nuko aho abahanga bahuriza nuko harimo elema yo kuba abari abantu benshi, ariko umubare wo nta mubare wabaye determine. Icya kabiri, ku bijyanye na convention niba convention uyu munsi tuvuga yuko yagiyeho muri 48 ariko hakaba hakiriho jenoside, iyo convention imaze iki? Ntabwo navuga ko iyo convention nta kimaze, ahubwo kuko urumva naho yavuye nuko tutagiye mu mateka yayo, ariko naho yavuye ahantu kure cyane, bigoranye, dufite urugendo rurerure n'abarugenze. Ntabwo rero navuga yuko nta kimaze, kuko uyu munsi yaba idahari yenda ushobora gusanga jenoside zabaye zishobora kuba zageraga mu 100 cyangwa zinarenga. Ntabwo rero wavuga ko nta kimaze, ahubwo umuntu yavuga yuko hari byinshi bikeneye gukorwa, ariko bifite aho bihera, kandi aho bihera ni uko hari iyo convention. Numva rero ko nta wayipfobya ngo avuge ko ntacyo ko wahitamo ko yavaho. Icya Safari aravuga ati jenoside ni icyaha gihambaye, kuki hari abantu bayikoze mu Rwanda bakaba bakidegembya. Icyo ni ikibazo gikomeye. Ese kuki hari n'abayipfobya kandi bakidegembya? Jenoside ni icyaha mpuzamahanga, ariko kugeza uyu munsi hari ibihugu nyine bimwe byagiye bifata byagiye bigira icyo bikora mu guhana jenoside, nanone ntabwo twabyirengagiza, ariko hari n'ibindi nanone byagiye bibigendamo bigura intege. Uyu munsi rero umuntu yavuga yuko ibihugu byakoze neza, ibitarabikoze abantu bakwiye kuba babigaya, ariko ukibaza ni ukubigaya gusa bikarangiza aho ngaho. Ni ukuvuga ngo mu yandi magambo, abatabikora baba bica aya masezerano mpuzamahanga, kubera yuko iki cyaha, aya masezerano avuga yuko icyaha kigomba gukumirwa ariko kikanahanwa. Ni ukuvuga rero ntabwo gihanwa na cya gihugu cyakorewemo gusa, n'ibindi bihugu bifite inshingano yo kubikora, yo guhana abakoze jenoside. Ibihugu rero bitabikora, ubwo ni ikindi kibazo, ariko biba byica amategeko mpuzamahanga. Ari nabyo ku bijyanye no gupfobya jenoside, hagiye habaho gushaka yuko gupfobya jenoside nacyo cyaba icyaha mpuzamahanga, ariko muri convention ishyiraho jenoside ntabwo byashobotse ko bagishyiramo. Gusa nko ku cyaha cyo gupfobya jenoside yakorewe abayahudi, ibihugu byinshi byagiye byemera kubishyira mu mategeko yabyo. Ngira ngo hari, niba nibuka neza, no muri Amerika niko bimeze.
bahana abantu bapfobya jenoside y'abayahudi, ariko ibindi bihugu kugeza ubu ngubu ntabwo babikoze. Ariko kubera yuko nta masezerano abishyiraho, nta masezerano mpuzamahanga abishyiraho, uyu munsi biragoye kugira ngo uvuge ngo iki gihugu iki n'iki cyishyuye abapfobya jenoside ngo kubw'izo mpamvu cyica amategeko mpuzamahanga. Aho rero biracyagoranye, ariko ibihugu nanone igihugu kigomba gushyiramo imbaraga kigakorana n'ibindi bihugu kugira ngo barebe niba bashyiraho amategeko nanone arwanya gupfobya jenoside. Nimba aricyo nabivugaho. Reka dufatire aho ngaho mu gihe dutegereje ko hariya ku buhanga bw'ibyuma baduha undi muntu uhamagara kubaza ikibazo. Twibaze tuti ese ko hagiye hagaragara ibyuho, hagiye hagaragara ibintu nk'ibyo ngibyo byabaye, cyane cyane hagiye haba za jenoside nko mu Rwanda, aho umuryango w'abibumbye wasangaga hari ibyuho bituma jenoside idakumirwa cyangwa se nuko guhanwa kwayo bitagenda uko byakagenze. Kuki hatabaho kuvugurura imikorere ngo hajyeho ingingo zirashe zitomoye abantu bakurikiza, noneho zituma koko ya never again iba never again? Urakoze cyane Geoffrey. Urumva ikibazo cya mbere gikomeye ni uburyo, d'abord reka tubanze twumvikane yuko ibihugu ubwabyo nyirizina bifite inshingano yo gukumira jenoside. Ahangaha ngenda nahatinze cyane kubera yuko na nyuma yaho nanditse n'indi article nayo inavuga yuko ibihugu ari byo bya mbere na mbere bifite inshingano yo gukumira jenoside ku butaka bwabyo. Ni ukuvuga ngo buri gihugu gifite inshingano yo kudatuma habaho jenoside, kandi iyo nshingano irimo ibintu bibiri. Irimo kubuza abandi gukora jenoside, ni ukuvuga ngo irimo kubuza abenegihugu bayo gukorera jenoside abandi benegihugu bayo, irimo no kubuza abenegihugu b'ahandi cyangwa se ikindi gihugu gukora jenoside kontre ab'icyo gihugu. Ariko irimo n'indi nshingano ya kabiri, iyo bita negative obligation, cyangwa se inshingano yo kubuza igihugu gukora jenoside ubwacyo. Ni ukuvuga rero ahangaha bibanza byumvikana neza yuko ibintu bijya kugera ku muryango w'abibumbye kubera ko ibihugu byananiwe inshingano yabyo. Sinzi niba wanyemerera aho ngaho tukahashyira akamenyetso tukahagaruka mu kanya. Hari umuntu witwa Mathias Bigirimana umaze umwanya agerageza telefoni ikanga. Urambabarira aho tuhashyira akamenyetso, aho ho bijya kugera ku muryango w'abibumbye igihugu ubwacyo cyananiwe, turahagaruka. Ariko twakire Mathias Bigirimana abaze ikibazo yendaga kubaza vuba, hanyuma tubone dusubira aho ngaho. Mathias, ikaze mu kiganiro muri Sanga. Yego murakoze. Hanyuma jewe usanzwe ndi mu Burundi, ikibazo cyanjye ni uko mu Burundi yaritswe ariko kwemeza itegeko ko hari ubwoko bwakorewe n'abanyabwoko. Rero mu Burundi n'u Rwanda n'ibihugu bibanyi n'icyo cyari n'iki. Ushaka rero mbake ushaka kubaza ikibazo cyawe, gerageza ikibazo cyawe. Ntabwo akumva ariko genda kumva, ndamusubiriramo. Baza ikibazo cyawe vuba vuba. Ikibazo cyanjye ndashaka mbaza mbega n'iki cyokorwa kugira ngo ubwoko bwose baba bari mu gihugu ubumwe bwemere ko ubwoko butandukanye n'ubwabo kugira ngo bemere ko hakoze ihonyabwoko, babihurize ko ubwoko bwose bace ku murongo bamwe bose bemere ko habaye ihonyabwoko, kuko hari aho usanga ubwoko bumwe bwuma bwidoga ngo ibinini amateka bacu barishwe ariko nta tegeko ryemeza ko ari ihonyabwoko. Ubwo ikibazo cyanjye n'icyo murakoze. Urakoze Mathias Bigirimana. Harimo Etienne Ruvebanasi. Ntekereza ko icyo kibazo wenda wagira icyo kivugaho cyane, kuko kirareba politike yihariye y'u Burundi, ni ibijyanye no kwemeza jenoside ku bwoko bumwe cyangwa ubundi mu Burundi. Ndakeka icyo ngicyo wenda ntacyo wakivugaho. Wakomereza hahandi twari tugeze, uvuga uti bijya kugera ku muryango w'abibumbye igihugu bwacyo cyananiwe.
yego ariko nyine navuga yuko tugomba kujya tutibagirwa yuko dukwiriye kubanziriza kuri obligation y'ibihugu byacu mbere y'uko tujya kureba umuryango w'abibumbye. Ntabwo ngewe nemera yuko umuryango w'abibumbye ariyo organe cyangwa se ariho hambere abantu bakwiye, kuko iyo habaye ikintu igihe icyo ari cyo cyose abantu birukankira kureba umuryango w'abibumbye. Ariko reka nawe tuwugereho, nubwo inshingano nyine za mbere ari iz'igihugu, hakaba n'inshingano z'ibindi bihugu nabyo bigomba kugira uruhare mu gukumira jenoside mu bindi bihugu. Kuko nanone iyo urebye muri jenoside zagiye zibaho, usanga hari ibihugu byabaga bishyigikiye igihugu kirimo gukora jenoside, yaba mu kugira intwaro, yaba mu kwemera abakora ibyo byaha bakaza muri ibyo bihugu uko bishakiye, yaba mu kumva yuko bashyigikiwe. Ibyo byose rero ni ibintu bihambaye. Ubundi igihugu kirimo kigaragara ko kirimo gutegura jenoside cyangwa kirimo gukora ibiganisha kuri jenoside, ibindi bihugu byakabaye bigiha akato. Rero ibihugu ntabwo bibikora, ari naho haza ikibazo gikomeye. Noneho umuryango w'abibumbye rero nawo ukaza, nawo ugizwe na bya bihugu n'ubundi kandi bifite ijambo muri uwo muryango w'abibumbye. Ni ukuvuga ngo niba hari jenoside irimo gukorerwa mu Rwanda cyangwa se iri hafi gukorerwa mu Rwanda, niba hari ibihugu bivuga biti reka dufate ibyemezo bikumira jenoside mu Rwanda, igihugu kimwe nk'Ubufaransa cyangwa ikindi kikavuga kiti ntabwo twebwe twemera icyo cyemezo ko gitambuka. Niko umuryango w'abibumbye wubatse, kandi wubatswe n'iki? Wubatswe n'ubundi n'ibyo bihugu, kuko muri 1945 baravuze bati dushyizeho umuryango w'abibumbye, ariko uzaba ufite akanama gashinzwe amahoro n'umutekano ku isi kagizwe n'ibihugu 15, ariko muri ibyo 15 harimo 5 bifite ijambo rihoraho. Ni ukuvuga ngo iyo kimwe kivuze ngo no, ibindi byose ntabwo kiba kigifashwe. Yego, reka twakire abantu babiri nanone tunisegura kuri Mathias Bigirimana, kuko ikibazo yabajije ni ikibazo kitasubizwa n'umunyamategeko, ni ikibazo kireba politike y'u Burundi yihariye. Tugiye kwakira Marcel Twagirayezu na Theogene Bigirimana. Duhereye kuri Marcel, ikaze mu kiganiro muri Sanga. Murakoze cyane, kuko nitwa Marcel Twagirayezu, nherereye hano i Kigali mu Rwanda, Kibagabaga. Ikibazo cyawe? Ikibazo mfite rero, yavuze ku bijyanye no gukumira jenoside mu 1948 Nations Unies yashyizeho ayo mategeko. Nyuma y'imyaka 10 muri 1959 hatangira itotezwa ry'abatutsi hano mu Rwanda ryateguraga ya jenoside, kandi mu byo yavuze ko umuntu akumira hari uko hari ibimenyetso bitangiye kugaragara ko hari ikiri gutegurwa. Aha nkaba nagize ikibazo rero giteye gusha ku ntego. Yego, ko hari inzego za politiki abayobozi baba barimo bakafite ubudahangarwa nk'abayobozi, ni ryari umuntu atakaza ubudahangarwa ku buryo ashobora gutangira gufatwa cyangwa kuryozwa mu gihe hagaragaye ko hari ibimenyetso simusiga ko hari jenoside iri gutegurwa, kandi babandi bari kuyitegura baba bafite ubudahangarwa nk'abayobozi b'icyo gihugu. Ikibazo cya kabiri, Nations Unies ihuriwemo n'ibihugu byose, hafi ya byose nyine ibyashyize umukono kuri ayo masezerano. Ese guhanahana abanyamakosa ba jenoside ni ngombwa kugira ngo igihugu kibe gifitanye imishyikirano n'ikindi gihugu kirimo runaka, ikindi gihugu kirimo hari amasezerano bafitanye y'imikoranire hagati yabo, cyangwa ni ngombwa ko bagengwa bose n'ayo masezerano ya Loni, cyangwa ni ngombwa ko igihugu kiba gifitanye imikoranire n'ubutabera n'ikindi gihugu gicumbikiye abajenosideri? Murakoze. Urakoze Marcel. Reka tujye kwa Theogene Bigirimana. Theogene Bigirimana, uratwumva? Hello? Oui, Theogene. Yego, ndabumva. Ikaze mu kiganiro muri Sanga. Nyarutsa, amasaha arimo aratujyana rwose. Murakoze, nk'uko mubivuze, nitwa Bigirimana Theogene, mba hano muri Kigali mu karere ka Kicukiro. Ikibazo cyanjye nari mfite n'ubundi bisa n'ibyo wundi abajije,
ndashaka kubaza ngo urabona abantu bahakana jenoside benshi bari hanze y'igihugu. Unyarutse ariko Theogene unyarutse amasaha aragenda. Ndimo nashaka kubaza ngo bariya abantu bahakana jenoside bari hanze y'igihugu bahanwa bate? Amategeko abateganyaho iki? Kuko urumva umuntu yitwaza ko ari hanze y'igihugu ugasanga aravuga ibintu birimo ingengabitekerezo ya jenoside, birimo gupfobya jenoside, birimo kuyihakana. Nkibaza ngo uriya muntu aho ntiyaba yitwaza ko ari hanze y'igihugu bigatuma apfobya jenoside. Urakoze. Amategeko amukurikirana ati. Urakoze. Ikindi cyo nendaga kubaza gisa n'icyo yabajije ubwo cyo ndakiretse musubiza nanjye ndahita numvira. Kireke kugira ngo twakire Eliezer nawe abaze kimwe hasigare iminota 3 yo gusubiza ibyo bibazo. Eliezer ikaze mu kiganiro muri Sanga. Murakoze cyane, nk'uko bivuze nitwa Kwizera Eliezer, ndi hano mu majyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Rulindo neza neza ishami niho mpagaze. Ariko njyewe nashaka kubaza ubundi nasiyo ubundi ni umuryango umeze gute? Ubundi ibihugu bijyamo n'iki bisabwa, ubundi n'ayahe mahame agenderwaho kugira ngo icyo gihugu gitore nk'uko kijya muri nasiyo huni. Ndumva amasaha yagiye, ubundi tuzasubira ejo muri Sanga ejo nanone. Mwarimu Etienne Ruvebana, dufite iminota 4 yo gusubiza ibibazo by'abo bantu, nubwo bisa ndumva turi buyikoreshe neza. Urakoze cyane. Reka mbere ku kibazo cya Marcel. Aravuga ati umuntu yavuze kuri iriya convention muri 1948, avuga n'ibyabaye muri 1959. Hanyuma akavuga ati navuze yuko umuntu atangira gukumira ari uko hari sinye cyangwa se hari ibimenyetso byagaragaye. Oya, nashaka kumusubiza ko atari ko navuze, ahubwo navuze ko atari bwo umuntu atangira gukumira. Ni ukuvuga ngo gukumira by'ibanze ukumira na mbere y'uko haba ikimenyetso icyo ari cyo cyose, yenda n'uko wenda kugira ngo umuntu azabone kuri icyo gitabo buri wese bitakoroha, ariko harimo ubusobanuro bwimbitse bugaragaza nyine igikwiye gukorwa mbere y'uko hagaragara sinye n'igikwiye gukorwa nyuma y'uko hagaragara ikimenyetso. So ntabwo rero umuntu atangira gukurikirana nako gukumira ari uko hagaragaye ikimenyetso. Utangirira mbere na mbere hose. Hanyuma ikindi aravuga ati ese kuba abantu abayobozi bashobora kuba bafite ubudahangarwa iyo bakoze ibyaha biganisha kuri jenoside cyangwa bakoze jenoside bigenda bite? Amasezerano akumira jenoside anayihana avuga yuko nta muntu ukwiye kugira ubudahangarwa ku bijyanye n'ibyaha bya jenoside n'ibindi byaha bihambaye mpuzamahanga. Aho bigoranira gusa n'uko usanga rimwe na rimwe mu bihugu biba birimo gukora jenoside, iyo bikozwe n'abayobozi nyine n'abashinzwe kubakurikirana baba batabafiteho ububasha bwo kubakurikirana bo muri icyo gihugu. Ariko ku bandi ibindi bihugu biba bifite ubushobozi cyangwa uburenganzira bwo kuba byabakurikirana. Hanyuma ikibazo cya nyuma aravuga ati ku bijyanye na extradition cyangwa se guhererekanya abanyabyaha bisaba byanze bikunze convention cyangwa se amasezerano. Igisubizo nacyo ni oya, kuko muri ibi byaha mpuzamahanga ntabwo ari ngombwa ko habaho iyi convention extradition, kubera uburemere bwabyo ibihugu byose bitegetswe guhana bitaba bidashobora kubikora, bikohereza uwo munyabyaha kugira ngo ajye gukurikiranwa aho bashobora kumukurikirana, yaba mu gihugu cye cyangwa mu kindi gihugu. Hanyuma Bigirimana Theogene ati abahakana bari hanze bahanwa bati. Icyo ni ikibazo gikomeye. Abahakana jenoside bari hanze y'igihugu biragoye, kereka iyo hariho mu bisanzwe nyine niba ari abahakana jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, kuko ari icyaha gihanwa n'amategeko y'u Rwanda. Amategeko y'u Rwanda yemera yuko umuntu wese ukoreye icyaha aho yaba agikoreye hose ashobora guhanwa n'amategeko y'u Rwanda.
ariko icyo bisobanuye ni uko hari igihe bigora nyine ko umuntu agera ku butaka bw'u Rwanda, ariko iyo bishobotse ko abugeraho ashobora guhanishwa amategeko y'u Rwanda. Amasaha aratujyanye. Profeseri Etienne Ruvebana, reka ngushimire cyane yuko witabiriye ikiganiro muri Isanga n'ibisobanuro uduhaye, nibutsa abateze amatwi radiyo Ijwi ry'Amerika ko bashobora gushaka icyo gitabo cyawe bakabonamo ubusobanuro buhagije. Urakoze cyane, ugire umunsi mwiza. Urukundo rukabura abana